Iyi mitariki izakora nubwo ivuye konda ku gasi, ariko zakora tu, zakora. Akantu kari hatarira ngiye kunsubizayo hadashaka tsinduka abafite umuriro w'ibyiringiro w'ibyishimo banjye bamaze sha saza bapfa ramasaba kubarana imbaraga bayo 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 ka raba ramera Kagaruka ngo murindagize kuko yandindagije, nihorere kuko niko kanya, ariko ndamubuza azicuza impamvu yazanye umukozi ngo nizamu hariya. Ndamuburagiza, ndamutasha umutara ku gasi. Reka Imana izamfashe, bizacika. Oya, ikintu urakora nugerayo ujye kuza guhita ubwira mupfumu akurasage kugira ngo ibintu byawe bicemo neza. Mama Ruga, ubu ngo yakariso nayibuze, ndabigenza gute kugira ngo ndebe ngo uriya mukobwa azatandukana n'umuhungu wanjye ko? Twebwe tugende, kuko uriya mupfumu azi byose, nta na kimwe atazi, ku buryo buri kimwe cyose aba akizi. Tugende, twagiye. None se mama Ruga, ubu ni igiki ari bunkorere kugira ngo basi mbone uwo muti ngo ubone ikariso nayo? Ari buza kukurasaga. Urabimubwirira? Ndabimukubwirira. Mama Rugamba, rwose umuringire mubyeyi wawe. Urabona ngende. Urabona ngo ari wowe mfite nshuti. Nta kibazo, humura, ariko ngiye tukujyana. Icyo nzi kinzi ko ndamubyaka kurasaga. Tugende, twagiye. Kuba ntibajya numva, kuko nanyuze mushakira benshi. Kwa mupfumu, mwiriwe? Karibu ni mwinjiro. Muri aho kwa mupfumu? Karibu ni mwinjiro. Mbona barabakaita? Ihangane, ihangane. Kumbona barakaye, bimeze gute? Ibicaro wagatsindwa niyakore caro wagatsindwa. Kumbona barakaye, batwikiriza banihura kumfata nanjye katari jyewe, kumbona mutuma bambabaza, byagenze gute? Mubyeyi, ibyo wadutumye Keretse kandi mutabikora. twabibuze. Bishoboka bite? Bishoboka bite? Mugabo, mukorere byoroheje, ni amahirwe ya nyuma. Ntibishoboka. Mfasha mubyeyi, mubyeyi, ndakwinginze. Shaka ko ngufashe iki, ko nagufashije ibyo nari nshoboka? Umbariza abakuru ikindi banegeka ngerageze, wenda wandasaga. Ubwo twe ntiyakoreye. Urasaga ni bibi, ni bibi we, ni bibi. Turi ushaka ko dukurasaga, bisigaye bidukora abavuzi ba gihanga ruswa, bisigaye bitera umwijima wa hépatite B na HIV, ngo niba ari agakoko gatera sida, uragatsindwa. Ushaka kuri ingondera, uragapfuba, ushaka Mubyeyi, ntabwo nari nzi, mubyeyi, mbabarira. Ntuzongere, uragapfuba. Ntabwo nzongera. Ngusabira amahirwe ya kabiri. Ntibyoroshye reka, ntibyoroshye. Abakuru bavuze ko ugomba kuzana 10% ry'igihunyi. Ngo iki mubyeyi? Kandi igihunyira gitangiye gutera ku kanya 10%, kandi ibyo utarizana icyo gitwe cyawe ukagisanga muri Nyabarongo, kuko Mufashe kwa kundi nanjye wamfashije. Gihangani muri Nyabarongo, utabikora igihangani muri Nyabarongo. Dore nanjye ndi, nanjye mfite abanyobora, niko abakuru bambwiye. Ngaho nimugende. Yego mubyeyi. Kandi noneho ni umunsi umwe. Ukibona nawe byumva ko ari muri Nyabarongo, ni muri Nyabarongo, niko bavuze Nyabarongo. Nimutabiza ngaho nimusobe. Fasha mubyeyi. Ngaho nimugende. Yego mubyeyi, turaje. Ngaho nimugende. Turaje. Batesheje umutwe zabo, ariko ngo ugeze umusazi uragatsindwa, murayibona uzaba uri umugabo. Ariko urabona ukuntu yari yanzonze, ngo ari kungubita, ari kungubita, ari kungubita udukokora tw'umugongo, ari kundaza hanze. Nawe uraremuke, bari gushaka ibihunyira, nta kindi kigukwiriye wakagore we, uri umusonga. Nanjye nguteje umusonga utazakira. Patro, ndaguhoreye, uzi ibintu yagiye agukorera patro.